uzi ko ari weho uruhura imitima y'abaremerewe. Ndasenze kugira ngo aya masaha Mana uruhura imitima iremerewe muri aka kanya nyakubahwa banteze amatwi. Hari abafite imitima iremereye. Reka dutangire tubashimira kandi tubifuriza kugira ibihe byiza ndetse tunabaha ikaze mwe mukurikiye Narayibonye TV. Ikaba ari channel y'Ivugabutumwa ndetse ikaba izajya bagezaho ubuhamya bugiye butandukanye bushaka kugufasha kugira ngo ubashe kwihangana muri iyi si ko rimwe na rimwe biba bikomeye ubundi bikoroha bitewe hamwe no gusenga twizera ko ibintu bigenda neza. Nkuko mubibona rero imbere ya kamera tubafite umutumirwa nawe tumuhaye ikaze agiye gutangira twibwira. Nyuma yo kutwibwira ubwo araza no kudusengera hanyuma adusangize ku buhamya bwe. Yego tuguhaye ikaze. Yitwa Uwimana ikunda Florence. Yego. Kaba ndi umubyeyi usengera mu Bangirikani. Kaba nkunda ku karago nkaba nkunda gusenga. Yego. Uri umubyeyi w'abana bangahe? Umwana umwe. Ufite umutware? Ndamufite. Yego. Nkuko rero twayibasezeranyije bantu badukurikira dukunda cyane, ntago tuzahagarara kubazanira ibyiza byinshi birimo nko kubazanira abakozi b'Imana, abakunzi bakarago bakadusangiza bumwe mu buzima bwabo bakatwigisha kugira ngo tubashe kurushaho gukura mu by'umwuka ndetse n'ibindi nkabyo. Uratangira rero dusengera. Mana yacu, Mana nziza, waturinze tutarabukurindwa nyakubahwa. Turi abanyabyaha, turareba tugacumura, twatekereza tugacumura. Manzu twese utubabarire, izina ryawe nirishimwe. Sengeye abantu bari kunyumva bari mu mpande zose zitandukanye. Hari abari kunyumva bari mu mpande z'isi zitandukanye. Ndasenze kugira ngo aya masaha nyakubahwa ubarengere, ubashigikire. Kandi nsengeye abafite ibibazo bitandukanye. Nsengeye ababyeyi babuze urubyaro. Nsengeye abakobwa babuze urushako. Nsengeye ababyeyi badafite abatware. Mana ururu kubarengere, ururu kubatabare. Izina ryawe nirishimwe. Ndatujije weho ntutuze, ndacecetse weho ntuceceke. Mu izina ry'umucunguzi wacu urakoze. Amen. Amen. Ndakeka rero twatangira. Abari kunyumva njyewe mu mwaka 2015 nabaye aho ntwarinda, maze gutwarinda. Ubwo igihe kiragera banjana mu bitaro, maze kunjana mu bitaro nageze mu bitaro ndapfa. Banjana muri MORGE maramo iminsi 5. Ariko ubwo nkaba narasengaga, nasenga Imana ikambwira ngo nzabana nawe. Ubwo nje kubera ko ndi umubyeyi ukundaga gukarago ndavuga nti ariko si Imana tibi nibiki mbonye bimbayeho, kuko nagiye kubona mbona umuvu w'amaraso uratembye. Ukimara gutemba ndavuga nti birandangiranye. Ubwo none baragenda barambaga, bamaze kumbaga umwana bamukuramo yamaze gupfa. Nanje banjana muri MORGE, bamaze kunjana muri MORGE ndagenda maramo iminsi 5. Maze kumaramo iminsi 5 ubwo umunsi wa gatanu gugiye kurangira, ubwo sinzi ukuntu dogiteri yinjiye muri MORGE. Amaze kwinjira muri MORGE, ubwo akimara kwinjiramo tubaduhujije amaso, ngiye kubona mbona zamuye icubahiro. Aravuga ngo Mana ngo ntanarizi ko nabapfuye bazuraga. Ubwo mpita menya ngo nari napfuye, ariko nje ntabyo narinzi. Igihe cyarageze rero ubwo bankura muri MORGE. Bamaze kunkura muri MORGE, ubwo anjana ku gitanda arambwira ati re wa mubyeyi we, Imana yakuzuye kuko igihe cyakigiye kugera bakaja kugushingura. Ubwo noneho igihe cyarageze, igihe cyo gutaha arambwira ati wa mubyeyi we, nyababyeyi yawe yaraturitse, ari ngombwa ntago wazongera kubyara. Ubwo barambaje ngo mbese ufite abana bangahe? Ndamubwira ngo n'umwe.
ati se none ubyaye imbyaro zingahe ndamubwira amaze kumubwira ubwo baravuga ati nyababyeyi yawe yaraturitse ntago uzongera kubyara ari ngombwa se cyangwa ukareka imyaka 10 zikarangira ndamubwira nti rero dogiteri njewe ibintu byo kubyara bura ntago byankundiye ntawuko njewe ntanzongera kubyara ati nuramuka utwaye inda uzaturika ndamubwira niyo dogiteri njewe ntago nzongera kubyara byararangiye ubwo igihe carageze aransezerera ndataha maze gutaha ngeze mu rugo ikintu nabwiye Imana kubera ko narindi umubyeyi ukunda ku karago ndavuga nti rero wa Mana we icyo ngusabye ntukugukurikira nta kindi ubu ikintu nabwira abantu bari kunyumva hari abafite ibibazo bafite ibibazo byo kutabyara hari abafite ikibazo cy'ingo ziri gusenyuka muri ino minsi hari ikibazo c'abakobwa wenda baba batarashatse akabico kibazo bakaba bagifite ndabahumuriza ko nta handi ubuhungiro buri uretse kwa Yesu nta handi ubuhungiro buri nta handi umuntu abonera amahoro uretse ku karago ibyo nibyo nakwifuriza abantu bari kunyumva n'abari kumbona ariko muri Yesu umuririmbyi nawe aririmbye ngo muri Yesu biremera kuko nta kinanira Imana yankuye mu rupfu ndabibona ariko aya masaha ndi kuyishima kubera ko yankuye mu muryango gudasenga abari njitoranya iravuga iti uyu ngo yazaba umukozi wanje ikigenda kuyishimira kuko aho bayigejeje mbaye nyishimiye yego urasa naho ugaruka inyuma gato sinzi nje numvishe nyine ufite ubuhamya busa naho butangaje niba warabashije kumara igihe kingana gutyo muri morgue bazi ko nyine wapfuye bari gushaka imodoka ngo bari gushaka imodoka n'amafaranga kubera ko njewe ntago bari baranshira mu hehe mu gikarito byari ngombwa kugira ngo bashake imodoka yo kunshiramo urasa naho noneho ugira hari abantu benshi hanze ahangaha barihebye ugasanga nk'umuntu atekereje kwiya ku buzima bitewe wenda n'ikibazo ashobora kuba arimo muri ako kanya ndabwira abantu rero baba bankurikiye kuko nanje ubwo buzima nabugezemo icyo gihe nanaguze kiyoda shaka kuyinywa Imana iranga ndabwira abantu baba bankurikiye kuko hari abafite ibibazo bitandukanye hari ababuze urubyaro hari ababuze urushako ibibazo biratandukanye ndabwira abantu baba bankurikiye kuko kwiyahura ntago ari go muti ikintu nababwira bagana nuko umugabo witwa Yesu kuko umugabo witwa Yesu niwe umara ibibazo nakagasura mfite nukubera Imana yamaye ntarasenze no gusarimba narasaze ababa bankurikiye rero ikintu nabashishikariza nuko bakurikira umugabo witwa Yesu kuko amara ibibazo akamara intimba njewe hari n'igihe narangizaga hafi 1 cyumweru ntajya kubera ibibazo ariko Yesu aransanga arambwira ati ibintu urimo ntago bishoboka nari narabitsi ikintu bita inzika ndavuga nti rero wa Mana we kubika inzika kwanje nta naho byangeza nta naho byazangarukira ariko Yesu akazansanga akambwira ati ibyo bintu urukubika ntago ari byo birangiza ibibazo nabwira abantu baba bankurikiye kuko nta handi babonera amahoro igisubizo kiri ku mugabo witwa Yesu kuko ni urangiza byose ni urangiza byose kandi niwe udahemuka uriya abantu baguhemukira cyangwa bikagenda ukundi kose ariko Yesu we ntago ikindi nakongeraho nje rero buriya ndabwira abantu baba bankurikiye umuryango navutsemo gwaranyanze umuryango nshakiyemo guranyanga abaturanyi nshakiyemo baranyanga ariko Yesu we ntiyigeze anyanga ndabwira abantu baba bankurikiye kuko muri no minsi abantu ntago biri kugenda neza ndabwira abantu baba bameze nkanje kuko ahantu hari ubuhungiro umugabo witwa Yesu niwe urangiza ibibazo imiryango zaranyanze data na mama baranyanga aho nashakiye baranyanga n'umugabo ye nabwo bizamo ariko nkurikira umugabo
witwa Yesu. Muri no minsi aho abayagejeje mbaye mushimiye kuko yankuye mu bwigunge, nirirwaga nigunse, sinasekaga, umuntu yaramvugishaga amarira akagwa. Ndabwira abantu rero baba bameze nkanje aya masaha, nibaga n'umugabo witwa Yesu kuko nikaruhura, nta wundi urangiza ibibazo uretse data wo mu ijuru. Amen. Ego turagushimiye cyane rero, turagushimiye cyane. Ego turimo turakora umuryango mugari, ubwo no kuvuga ngo ubutaha dushaka kukugenera n'ubundi ukaza ukaba wagira byinshi uganiriza ku bakunzi bacu baba badukurikiye. Ego Imana iguha umugisha. Ariko haragakora sinkundaga. Ego nako hakatugezaho nta kibazo. Nzamutse umusozi wenda ruha, bambwiye ko azaza wenda ruhuka, umusozi wo gupfusha we urarusha, bambwiye ko azaza wenda ruhuka. Nzamutse umusozi wenda ruha, bambwiye ko azaza wenda ruhuka. Mpagaze aho imbere ya kamera ndabwira abantu bafite imitima yihebye nibagaruke bigire hino basange Yesu, kuko nta handi ibibazo bishirira uretse kuri mugabo wo mu ijuru. Amen. Amen. Bakunzi bacu mudukurikiye hano kuri Narayibonye TV, ngira ngo murabyumvishe. Ariko mbere yuko dusoza, mbere yuko dushyira ikiganiro cyacu ku musozo, ndagira ngo mama wacu nanone yongere adusengere anadusoreza. Umuhawe kazi wadusengera dusoza. Ariko nawe ndagushimiye, Imana igushigikire. Amen. Mu nzira uzagendamo Imana izakurinde. Ndabyakire mu izina rya Yesu. Kadusenga Imana. Mana yacu, Mana nzisa, tuzi ko ari weho uruhura imitima y'abaremerewe. Ndasenze kugira ngo aya masaha Mana uruhura imitima iremerewe. Muri aka kanya nyakubahwa banteze amatwi, hari abafite imitima iremereye, hari abafite imitima irushe, ariko nta wundi wabaruhura uretse wowe. Ndasenze kugira ngo aya masaha ururu kubarengere, ururu kubashigikire, kandi nsengeye nyakubahwa abavuga ijambo ryawe Mana muri ino minsi bashigikire. Hari benshi nyakubahwa basubiye inyuma, ongera ubagarure mu nzu yawe, ongera ubagarure ku murimo wawe. Izina ryawe nirishimwe. Ariko natujije nyakubahwa, ntankweretse n'igihugu cyacu mukunzi mwiza. Mana kigenderere, Mana gira icyo wakora uhindure abasubiye inyuma. Izina ryawe nirishimwe. Ndacecetse we ntuceceke, mu izina ry'umucunguzi wacu urakoze. Amen. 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 Ngira ngo mwabyumvishe rero ko nta kure habaho Imana itagukura. Rero uramenye rwose ntiwihebe, ahubwo Yesu uwo ari we wese yamwakira kandi ntahemuka. Ngira ngo rero usangize iyi nkuru kugira ngo tukomeze twagure iyi channel y'Ivugabutumwa. Urakanda kuri share, urakanda subscribe, uralikinga video kugira ngo igere ku bantu benshi. Murakoze cyane. Imana ibaha umugisha, turabakunda naho utaha.